Imana ishimwe, ndabaramukije kandi aho muri hatandukanye. Ni umunsi mwiza, ni umunsi w'amahoro, ni umunsi wo kuwa kabiri, ni umunsi kandi wa 161 wa Commanding Your Day yacu. Rero aho muri, Imana ibagire neza. Hanyuma uyu munsi rero wa 161, ni umunsi dusoma muri Zaburi cyangwa se dusengera muri Zaburi. Umurongo dusanga muri Zaburi ni ibice 28, umurongo wa 8 kugeza ku wa 9. Reka tubasome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo: "Uwiteka n'imbaraga z'abantu be, kandi ni igihome uwo yasize ahungiramo agakira." Umurongo wa 9 akavuga ngo: "Kiza ubwoko bwawe, uhe umugisha umwandu wawe umugisha, uhe ubwoko bwawe, ukize ubwoko bwawe, uhe umwandu wawe umugisha, kandi ubaragire, ujye ubaramira iteka ryose. Amen." Haleluya. Uyu ni umurongo tugomba gusengeraho uyu munsi wo kuwa kabiri. Tubyuka mu gitondo tujya muri shughuli zacu zitandukanye, niyo tugomba gutegekera umunsi wacu. Bibiliya yatubwiye ngo Uwiteka ni imbaraga z'abantu be, kandi ni igihome uwo yasize cyangwa se uwo yasize ahungiramo agakira. Haleluya. Hari igihe uterwa n'ibibazo, hari igihe ubona wicira inzira, rimwe na rimwe bikaba nyine iby'aho ngaho, ukabura aho wagenda, ukabura icyo wakora. Ariko biratubwiye ngo Uwiteka iyo ari kumwe natwe ni igihome uwo yisigarije ahungiramo kandi agakira. Haleluya. Muvandimwe, reka nkubwire, birashoboka rero yuko waba ufite ibyo bibazo, waba ufite izo ngorane, ariko mu gihe rero ibyo bibazo bihari, Uwiteka arakubwiye ngo niwe gihome y'isi, niwe gihome cyonyine, niwe mbaraga z'abantu. Mu gihe rero yasize icyo gihome, umuntu wese ufite ibibazo, umuntu wese utewe n'ingorane, umuntu wese utewe n'amakuba, Uwiteka, reka nkubwire, umuhungiramo, uhungira muri icyo gihome, hanyuma ugakira. Muvandimwe, reka nkubwire, hari ibyo waba uri gucamo rero, hari ibyo waba ufite ubwize iminsi urimo urabona ubuzima bugoye, ukabona inzira ziranze, ariko arakubwiye ngo niwe gihome ubasha guhungiramo, ubuzima bwawe bugakira. Niwe gihome ubasha guhungiramo, ibikugoye bikarangira. Haleluya. Fata umwanya usenge, fata umwanya umuhamagare. Yego biragoye, yego inzira ni nyinshi, ariko uyu mwanya Uwiteka arakubwiye ngo muhungiremo, urabasha gukira. Kiza ubwoko bwawe, uha umwandu wawe umugisha. Uwiteka we, iryo sengesho tugusenze uyu munsi wo kuwa kabiri, kandi ubaragire, ujye ubaramira iteka ryose. Haleluya. Reka nkubwire, iteka ryose ahora akurinda, iteka ryose ahora akuragira, iteka ryose ahora abana nawe. Ngaho waba wararize amarira menshi, ariko uyu mwanya muha umwanya mu buzima bwawe, ariko uyu mwanya mubwire ngo kari mu buzima bwanjye, mubwire ngo ngwino ndagukeneye, mubwire ngo ngwino ubane nanjye. Hori kaya narabagana. Mwana we, reba gitare gikomeye, abari guca mu byinshi bitandukanye. Ngakubwire, hari n'abaje utaranamenya Kirisito, aho utaranamwakira, ariko uyu mwanya mubwire ngo nguhaye karibu, Mwuka Wera ubane nanjye, nguhaye karibu, Kirisito byiringiro by'ubwiza ubane nanjye. Hori yabababa. Uyu munsi ubyuka aho uri hatandukanye, wabwira Imana ikabana nawe, wabwira Imana igategeka ibyo bigoye bigakurwaho, hanyuma Kirisito akabana nawe, hanyuma Kirisito akagucira inzira, hanyuma Kirisito akigaragaza. Yabababa. Mwuka Wera, genderera ubwoko bwawe, bafashe, bakoreshe, bakureho ibibagoye uyu mwanya kugeza iteka ryose, mu izina rya Yesu, amen. Umunsi wararinzwe, Imana iri kumwe nawe. Ngaho shima, ngaho nezerwa. Hanyuma icyo nakubwira, komeza usenge, Uwiteka Imana iri kumwe nawe uyu munsi wo kuwa kabiri. Aho ujya, ibyo ukora byose birarinzwe mu izina rya Yesu, amen.